rw'ubuzima si imikino si inzozi rubabaza bamwe abandi rukabasetsa buri wese agira gahondesho ke uru rugendo rw'ubuzima si imikino si inzozi rubabaza bamwe abandi rukabasetsa umanaguye amarira Yesu umaze umubabaro agahinda karashize mwami sinzabiceceka umanaguye amarira Yesu umaze umubabaro agahinda karashize mwami sinzabiceceka baba ntabwo nzaceceka kuvuga ineza narakubonye cya gihe amarira atemera ku matama yanjye sinigeze mbona uwampoza ikiniga cyuzuye igituza cyabyimbye sinari mfite uwagirira impuhwe amarira atemera ku matama yanjye sinigeze mbona uwampoza ikiniga cyuzuye igituza cyabyimbye sinigeze mbona uwagirira impuhwe umanaguye amarira Yesu umaze umubabaro agahinda karashize mwami sinzabiceceka umanaguye amarira Yesu umaze umubabaro agahinda karashize mwami sinzabiceceka warahabaye ndagushimiye witaye ku buzima bwanjye n'ubw'ibyanjye n'abanje nakubise amavi yose ndataka cyane sinigeze mbona igisubizo ntabazi imiryango nkoresha n'ubwenge sinigeze mbona uwamfasha nakubise amavi hasi ndataka cyane sinigeze mbona igisubizo ntabazi imiryango nkoresha n'ubwenge sinigeze mbona uwamfasha ariko aho waziye Yesu watoraguye igisubizo cyanyu urambeza cyari cyaratakaye umanaguye amarira Yesu umaze umubabaro agahinda karashize mwami sinzabiceceka umanaguye amarira Yesu umaze umubabaro agahinda karashize mwami sinzabiceceka nzahora ngushima vuga ineza wangiriye nzabibwira abahafi n'abakure ko umara umubabaro data we nzahora ngushima vuga ineza wangiriye nzabibwira abahafi n'abakure ko umara umubabaro umanaguye amarira Yesu umaze umubabaro agahinda karashize mwami sinzabiceceka umanaguye amarira Yesu dore umaze umubabaro agahinda karashize mwami sinzabiceceka nubwo ntavuga si uko ibyo kuvuga bidahari ariko hashimwe Imana
warahabaye mana we, warahabaye cya gihe. Tudihe, tudunde, tuvuture, dutikure, dutimbure, tubyine, tuzungurizemo mpaka tuyishime ikibyimbye kimeneke. Imana ntiyahabaye. Ushimwe data. Tudatinze. Jewe ndakumbuye ndashaka kwigira i Siyoni, niho hari uburuhukiro bw'ukuri nateguye. Iyo mpatekereje njye numva nahita ngenda, nkasanga umukunzi wanjye tukibanira akaramata. Iwacu harahari icyo gihe nzaba ngiye guhabwa umunani, nimoza amarira yuko nihanganiye imirimo. Yesu nanyibuka tugakubitana amaso, akure mu mwitero we maze ampanagura amarira. Abamarayika bazahaguruka baririmbe indirimbo yo kunyakira, kuko nzaba nahageze. Iby'amaso atabonye, iby'amatwi atigeze yumva, iby'umutima udatekereje ibyo nzabishurirwa. Icyo gihe nzaba ngiye guhabwa umunani, nimaze amarira yuko nihanganiye imiruho. Yesu nanyibuka tugakubitana amaso, akure mu mitero we maze ampanagura amarira. Abamarayika bazahaguruka baririmbe indirimbo yo kunyakira, kuko nzaba nahageze. Iby'amaso atabonye, iby'amatwi atigeze yumva, iby'ubwenge budatekereje ibyo nzabishurirwa. Jewe ndakumbuye ndashaka kwigira i Siyoni, niho hari uburuhukiro bw'ukuri nateguye. Iyo mpatekereje njye numva nahita ngenda, nkasanga umukunzi wanjye tukibanira akaramata. Imana izaduha gakondo biri mu masezerano twahawe. Imana izahagurukira mu cyubahiro cyayo, inezererwe yishimye itangiye kunyeganyega. Muri ako kanya ituraga riririmbe, rizaba ari umunsi w'akataraboneka mu isi. Bazanyandika ikamba zitatseho inyenyeri, tujye gutembera kuri ya nyanja y'ibirahure. Yesu agaburire kuri ya manu yahishwe, tugiye gufata akayaga ku misozi y'igikuru. Tuzaririmbana na Yesu, abamarayika nabo bifuze kuririmbana natwe bafatwe n'amatsiko, kuko izaba ari indirimbo y'umukwe n'umugeni. Tuzayirimbana n'umwami Yesu waducunguye. Jewe ndakumbuye ndashaka kwigira i Siyoni, niho hari uburuhukiro bw'ukuri nateguye. Iyo mpatekereje njye numva nahita ngenda, nkasanga umukunzi wanjye tukibanira akaramata. Jewe ndakumbuye ndashaka kwigira i Siyoni, niho hari uburuhukiro bw'ukuri nateguye. Iyo mpatekereje njye numva nahita ngenda, nkasanga umukunzi wanjye tukibanira akaramata. Iyo mpatekereje njye numva nahita ngenda, nkasanga umukunzi wanjye tukibanira akaramata. Iyo mpatekereje njye numva nahita ngenda, nkasanga umukunzi wanjye tukabana akaramata. Se ninarwara hageze, ruriya rwanya gutsindwa n'Imana ntirutinya n'amakaro, ntirukangwa n'amatapi. Ntiwarubwira ngo njye ngo mu isupu itogosheje, ngo yatetswe n'abakozi, ngo mu byuma bitogosa hatagombye mw'amakara. Ntiwarubwira ngo amashuri mfite ni menshi,
rurakuniga rukakujwegereza ugakanura amaso ushinyitse iki amenyo. Ntiwarubwira yuko wambara ukaberwa, n'abafite ibicecero urabacecurura, tayo urayikanda ugakumenyesha aho umudayimoni w'uruzerero yafashe agashinga imizi. Barira mu gihe cyo guseka. Ibyo bintu ugasanga n'umubare w'ibanga waragize ute wibagiwe. Aho uteye indabani barabishyiraho ugafata umutubu, watera ngo ucuruze bagafata isamake y'ubuzima wowe ugasigarana ibikarito by'umunyu. Ibi biriti byarashizemo. Bizinesi yawe yose uruzerero rurayinyunyura. Niba hari ikintu kibi kibaho, ni ugushaka umugore umushakiye mu rugo. Washaka umugabo ugasanga nawe afite ibizerero bibiri iyo bihuye. Ibyifuzo byanyu biba ari ibyawe Imana. Muhora muri mpa gusa, gusaba kuba kwinshi, gushima kukaba guke. Ikikumenyesha ko umuntu yafashwe n'uruzerero arasaba cyane ariko agashima gahoro. Ahantu hari amatapi basi muhagarare mu byubahiro byanyu. Barara barira zirara zisha 12 arashize. Bwacya zikazima, ubuzima urimo n'uruzerero. Umugabo wawe ni mu ruzerero, umugore wawe ni mu ruzerero, abana ni mu ruzerero, imibereho ni mu ruzerero. Yewe zamura n'ikiganza cy'iburyo tubwira Imana ngo uyu mudayimoni imurangirize hano, imurangirize hehe. Kandi niba utizeye urorere. Data ndagushimiye kuko wabyemeye. Maze imyaka 24 mu mujyi wa Kigali, nari mbaye mu mazu 28, ariko nkusenze umudayimoni w'uruzerero uramurangiza. Unyubakira izanjye umpa n'ibitaka ngo njye nkodesha mfate ku y'abapangayi. Nubwo atari yagwira ariko ndanyuzwe ku rwego nawe uhuza n'abaturage, nawe ukagira icyo ubakorera ushingiye ku mbaraga zawe zikomeye wakoresheje kuri njye. Nirukanye dayimoni w'uruzerero ruri muri aba bantu, ahagaragara n'ahatagaragara. Bamwe bararusirimbana, bakarubyinana, bakarurimbana, barukoreraho umurimo. Satani yabakubise ahababaza, yarabacunze abakubitira ikose mu cyico. Nubwo batapfuye ariko benshi bameze nk'abaguye igihumura, barwaye imitwe idakira kubera dayimoni w'uruzerero. Nyakubahwa Imana warunkuyeho, n'abana b'urubavaneho, babonera ukuboko kwawe n'insinzi yawe hano. Urakoze Mana kubikoze. Ukomewe amashyi n'abantu bose, uhawe impundu n'igitsina gore cyose. Habwa icyubahiro kuko uvanye abantu b'uruzerero mu izina ryawe ryera Yesu. Amen.